Uwahoze ari umudefanseri wa ekipe ya Real Madrid bita Sergio Ramos, ejo bundi yagize gutya aririmba indirimbo asa nk'ukatira ekipe ya Real Madrid yavuyemo, yakinnyemo igihe kinini, kubera ukuntu bamusezereye, noneho akaza no kubahamagara ashaka kugaruka gukinamo, kubera ukuntu yikundiraga ekipe ari n'umufana wayo, bakagenda bamukasa bakanamukatira. Kandi ubundi Sergio Ramos, abahanga mu by'umupira bavuga ko Sergio Ramos ari umwe mu badefanseri b'ibihe byose babayeho. Ntabwo ari we wenyine nyine, hagiye habaho n'abandi, ariko ni umwe mu badefanseri b'ibihe byose bigeze babaho. Rero ejo bundi yagize gutya yandika indirimbo, aranayiririmba asa nk'ukatira ekipe ya Real Madrid. Iyo ndirimbo yayise Cibeles. Gusa mbere y'uko ntangira kubasobanurira iyo ndirimbo, ndagira ngo mbabwire ubundi Cibeles bisobanuye iki. Cibeles cyari ikigirwamanakazi cy'Abaromani cyabayeho kera cyane mu myizerere y'Abaromani. Nyine cyari ikigirwamanakazi gitanga uburumbuke, gituma isi itekana, ndetse kikameza n'ibyatsi, nyine isi ikaba hari icyatsi, murabyumva, nature. Yap, rero Cibeles ni cyari ikigirwamanakazi. Sergio Ramos rero aririmba indirimbo yayise Cibeles, bisa nkaho bivuga ikigirwamanakazi nyine, bitewe n'ukuntu ekipe ya Real Madrid yayifataga. Ariko baramukatiye inshuro nyinshi, agerageza kugarukamo biranga. Kandi Sergio Ramos yagiye abakorera ibintu byinshi cyane, by'umwihariko nka Champions League yabahaye, niwe wayibahaye. Reka tunabivuge gutyo, ntitubice ku ruhande. Yababaye ni byari 2014, bahurira na Atletico Madrid kuri finali, agatsinda igitego ku munota 93. Atletico yari yababanje igitego. Hakuno rero yaje abakatira, ati hari ibintu nakubwiye kandi na n'ubu muri njye biracyambabaza. Sinigeze nshaka kugusiga, ariko we washatse kunguruka ngo ugende. We washatse ko nguruka ngo ugende. Sergio Ramos ati nari kwica kubera wowe, naragukunze ndakurindira, ariko bisa nkaho atari njyewe. Narakurinze ndakurindira, nabize icyuya ndetse mena n'amaraso, narabyishimiye ndanabibabarira. Basi nizere ko wasigaye amahoro, nubwo mba numva ngufitiye inkuru. Icyiza nuko nigendeye, kuko n'ubundi ntiwamfasha uko nagufataga. Warankunze, yego nibyo, nanjye nkagukunda, ariko buriya babiri babura n'umwe abayigiza nkana. Ibintu byose nari nararose byari bimeze nk'inzozi kugeza igihe nakangukiye. Sergio Ramos, nakwambitse ikamba, ariko we wampaye amababa ngo nguruke ngende mumeze nka mutanshaka. Nari mbizi ko nzagenda. Ngaho reba usigaye ukina ibiki se, usigaranye nde? Yego uracyari mwiza, ubuzima buriya ntabwo burakwigisha. Yego uracyarenze tu. Ati ubundi umukino umwe ugira iminota 90, njye naguhaye 90 ndakina, nongeraho n'indi minota 3. Aha reka mfata agapoze mbibasobanurire neza. Ni kuri match ya final ya Champions League yari saison ya 2014 ndakeka. Yapo bakina na Atletico Madrid. Uri kubona icyo gitego cy'umutwe, Atletico Madrid yari yabatsinze igitego, iminota 90 irarangira. Mu minota 3 y'inyongera, ubwo wari umunota 93, Sergio Ramos nibwo yatsinze igitego cy'umutwe kuri finale ya Champions League. Urumva haburaga nk'amasegonda ngaye ngo match irangira, Atletico itwara igikombe. Sergio Ramos nibwo yatsinze icyo gitego, bajya muri prolongation. Byaje no kurangira ekipe itsinze ibitego ni 3 ni 4. Yapo harimo icya Cristiano, icya Ramos, harimo igitego cya hari ikindi cyari cyande, icya Benzema, ikindi ndumva ntari kwibuka neza uwo ariwe. Ati sinigeze ndambirwa mu nkuru yawe, nari meze nk'umulegend, nk'umunyabigwi. Muri kubona n'impeta yambayeho rya kamba risa nk'ari rya Real Madrid. Atari kuba ukuntu nsigaye mbayeho byarutwa ngapfa mpagaze aho kubaho mpfukamye. Naguhaye umutima wanjye, ariko wawunsubije ari ikimene. Reka nizere ko wasigaye amahoro, nubwo mba numva ngufitiye impuhwe. Imana ishimwe ko nigendeye, n'ubundi uko nagufataga si ko wamfataga. Naragukunze, byose byari nk'inzozi kuri njye, kugera igihe nakangukiye nafashe umwanzuro wo gukanguka. Sergio Ramos, indirimbo bayita Cibeles, abameze nk'ukatira ekipe ya Real Madrid. Ababwira ati: "Uko mumfata mba mbibona, ariko kandi twese turi bakuru, namwe mureba umupira, mumbwire umudefanseri Real Madrid ifite uruta Ramos." Asensio se? Reka, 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 reka. Trent Alexander? Reka. Rudiger se? Wapi, bose baba bari aho. Volvería encantado, una bella tras mí. Y tú lo sabes y ves. Ah, turabizi Cibeles, ntacyo ntaguhaye, ariko si byo wanyituye. Tú lo sabes y vele. Rimwe cyangwa inshuro nyinshi, urabizi Cibeles.